Hari ukuntu uba ukunda umukinnyi ariko ukaba udafite amahirwe yo kuba wafata agafoto uri kumwe nawe, n'urugero nk'utu dufoto nagiye nkora. Niba nawe ushaka kumenya uburyo ki wafata agafoto, ugafata ifoto yawe ukayihuza n'iy'umukinnyi runaka ukunda, bikamera nk'aho mwifotoje muri kumwe, ino video yabigufashamo. Mbere uko dutangira, liking ino video, kanda subscribe nimba utarayikanda, umbwire ikindi kintu nakwigisha muri comment, nze tukirebe muri video ikurikira. Ngwino kuri application ya Gemini, uhita ujya hano kuri create image, cyangwa ukande kuri aka gasaraba ko hasi, ujye kuri gallery ushyiremo ifoto yawe. Ku kijyanye n'ifoto ushyiramo rero, ku kijyanye n'ifoto ushyiramo biba bigusaba kugira ngo ushyiremo ifoto ugaragara neza mu maso, kuko isura yawe niyo bireferaho. Noneho size ifoto ushyizemo, size ifite ni nayo foto bakugeneratingira. Noneho nurangiza uze uhita ushyiramo ino prompt. Iyi prompt iradusaba ifoto iri 4K uri kumwe na Cristiano Ronaldo na Messi. Ahangaha ntabwo bigusaba gushyiramo amafoto yabo kuko AI irabazi, kuko ari abasitari barazwi. Iyo ushyizemo abantu bazwi si ngombwa gushyiramo ifoto zabo, wandikamo amazina yabo bakabagushyiriramo bakaguhuza nabo. Noneho biba bigusaba kugira ngo prompt uyandike neza. Prompt hano ndabereka imwe, ariko hari nyinshi naberetse kuri YouTube, prompt zigera mu 10 zo kwihuza n'abantu, gufata amafoto ya ifoto yawe ukayihuza n'abandi. Hano ngiye kubereka iyi ngiyi, mugende muyikopiye muyipasting muri Gemini, mube mwakorera izino foto zimeze nka gutya. Ariko kuba ari buze gukenera izindi prompt nakoresheje, link nayishyize kuri profile yanjye kuri TikTok, hariya muri bio, uragenda ukoreho iyo link, irahita ikugeza kuri prompt zose ziri muri comment y'iyo video. Ugende uzikore screenshot, nurangiza ugire ute, uzikoreshe muri Gemini. Biba bigusaba rero kugira ngo ushyiremo ifoto ugaragara mu isura. Akandi ga prompt ka kabiri rero nabonye keza cyane gashobora kugufasha ku bakunzi b'umupira ni aka ngaka. Ukaza ugashyiramo ifoto, ugashyiramo ino prompt imeze gutya. Aha ngaha uhita ukora screenshot, ukagenda ugakopiya zino text zanditsemo aha ngaha, akaba arizo ukoresha kuki ukoresha nawe muri Gemini. Izi prompt ziri aha ngaha, ushatse wagakora screenshot, noneho ugakopiya ariya magambo, akaba ariyo wandika hano hasi. Urabona nk'iyi foto, urabona neza wagira ngo nari nitabiriye kino gikombe igihe bagitwaraga, urabona wagira ngo yari yamaye agaselfie. Uragenda wandikira prompt neza kuriya imeze, uzagaruka unshimire nyuma. Kuri wowe ukeneye izindi prompt rero nyinshi nk'izi ngizi nshyashya nabazaniye, ngwino hano kuri profile yanjye ya TikTok, ukore kuri iyi link napininzemo, irahita ikugeza kuri iyo video iriho ama prompt.